video twabonye umuntu aryamye ariko nago twabonye umuntu asimbuka igipangu yego ni gute ndinde wo gufata ikintu ngagihinduramo bibiri yego hanyuma narangiza ngavuga ngo Tom yego yakoraga gutya nubwo mubona aryamye ariko yabigenje gutya acaha naha bigenda bitya narakubwiye muri iyo nkuru tuganira naravuze ngo iyi mihanda turiho dufite abakunzi abatwifuriza ibyiza ariko hari n'abandi badufitiye amashyari urumva aho hantu niho ugera akazamo Sabe ego inama nagira Sabe ego naze kwihutira cyane abanza arebe ikibazo kiruruhu we nabanze yikurikirane ikibazo ariko kiruruhande yumve ko ameze neza iyo byo tuva gusa icyangombwa nuko dukwiriye gukura abantu mu rujijo yego nago Sabe yafashwe ava gusambana oya twongeye kubasuza inshuti bakunzi ba Dia wacu TV aho muherere hose mu mpande zose zitandukanye mu byukuri turabasuhuje cyane tubikuye ku mutima tunaboneraho kubashimira kubw'urukundo rwanyu mukomeje kutugaragariza abenshi cyane mukomeje kutwereka ko mukunze ibiganiro byacu mukunze byinshi dukora benshi murimo murakora subscribe n'ukuri Imana ikomeze ibahe umugisha muratwereka ko mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu ni byinshi cyane tugenda tubona bitwereka ko mudukurikirana kandi mukunda ibiganiro byacu rero kuri microphone ndi Tom imbere ya kamera turi kumwe n'umutumirwa araza kubibwira ariko benshi muramumenyereye hano abadasanzwe bamubona hanga basuye Dia wacu TV kunshuro ya mbere ndakeka ari bo bagiye kumumenya bwa mbere ariko abasanzwe hano kuri Dia wacu TV muramuzi cyane twaguhaye ikaze pastor murakoze cyane kunyakira kandi kumi kaze nanone ni mu rugo esanturi sangaso ahubwo nanjye nyemerera mikaza abakunzi bacu ego muri studio yacu ya Dia wacu TV Imana ibahe umugisha abadukurikirana buri munsi aba bari update kugira ngo bashyire ibiganiro ku kiganiro gisotse bagikurikirana ego badukandiosa abaduhaye subscribe Imana ibahe umugisha bakanze like share no gusharinga nabyo ni ingenzi ego so Imana rero ibahe umugisha kubera ko tuzana amakuru ari ngombwa kandi acukumbuye kandi yukuri icyo tutazi neza tudafitiye factor yacyo tukivuga nk'uko kiri icyo duhagara tuvuga duhamya neza tukizi neza na tukiza nuko kiri ni ukuvuga ngo nago turi wandi gusaba gutwika ahubwo tuvuga inkuru neza ukwiri igihe cyose umukunzi wacu azakurikirana ikiganiro cyose kiri kuri Dia wacu TV cyasotse icyo ukuruza ni ubwira ngo nukuri cyangwa nitubwira ngo nukuri guzamenye ngo nukuri nubwira ngo turacyagikoraho ubushakashatsi nibyo ngibyo so rero tubahaye ikaze abari hano mu gihugu cy'u Rwanda mu ntara enye zigize igihugu cyacu ndetse n'umujyi wa Kigali abari muri East Africa abari muri Afurika yose abari mu ntara gatandatu ubwo yumvise na gatandatu n'aba diaspora yo bose reka tubatereka yambo tubabwire ngo Imana ibahe umugisha turabakunda kandi muri ku mitima yacu rero Imana ibahe umugisha cyane amena yego ariko ntago wababwiye amazina yawe amazina ni Pastor Sabiti Fred ndi bari byo ngibyo ndabakunda cyane n'ukuri a pastor nabo baragukunda cyane cyane pe yego hanyuma pastor ku munsi wejo ari ikiganiro twagiranye tuvuga ku tugaruka ku munyamakuru twubaha cyane twemera cyane turimo tuvuga ku bintu byamubayeho abenshi mu byukuri twafashe ni igitangaza ni ibintu twumvaga ko bitabaho kandi koko nibyanabaho bikurikije amakuru ariho uyu munsi ejo twavuze ku munyamakuru witwa Sabe ku nkuru irimo imuvugwaho ngira ngo urabyibuka nk'ijisho rero ry'umusesenguzi ndavuga wowe ejo waje ugaruka uri mugaragaza ukuri nk'umuntu wasesenguye iriya nkuru mu by'ukuri ugaragaza ko Sabe yaba arengana byinshi bamuvugaho ko Sabe ngo yaba yara simbutse igipangu akitura hasi akavunika bamufashe yagiye gusambana wowe ugaruka urimo unyomoza iyo nkuru cyangwa icyo kinyoma amakuru ahari uyu munsi rero nuko hari bamwe mu bari aho ibyo byabereye batanze amakuru benshi bamwe banagaragara muri iriya video ni kigaragara rero iriya video yabo wafashe iriya video
harimo na bamwe nanone muri abo bantu bari aho ngaho birimo bikekwa ko baba baragize uruhare mu gufatwa kwiriya video. Pastor irankuru wayirebye nawe? Yego wayirebye. Ndakeka wongeye urayisesengura neza ari nacyo ugiye kuvuga cyangwa kugaragaza hano nanone kuri Dia Wacu TV. Ya urakoze cyane Tom. Ngira ngo dukora ubwo duherutse gukora iriya nkuru. Yego twakoze inkuru nababwiye ngo video twabonye umuntu aryamye ariko nago twabonye umuntu asimbuka igipangu. Yego ni gute ndinde wo gufata ikintu nkagihinduramo bibiri? Yego hanyuma narangiza nkavuga ngo Tom yego yakoraga gutya nubwo mubona aryamye ha ariko yabigenje gutya acaha naha bigenda bitya. Narakubwiye muri iyo nkuru tuganira naravuze ngo iyi mihanda turiho dufite abakunzi abatwifuriza ibyiza ariko hari n'abandi badufitiye amashyari cyane. Yego kandi naho uzabihungira muri iyi si kuko ariko ubuzima bwose bugize gute bumeze naho uzabihungira byanze bikunze uko byagenda kose bizasoza ufite abagushyigikiye ufite n'abandi bakurwanya. Yego kandi umukunzi umwanzi wawe akubaririza kuruta umukunzi. Yego icyo tucyumvikaneho kuko umwanzi abakeneye kumenya neza ikigupfaho umukunzi nawe bikabo. Narakubwiye ngo yiba umuntu twamubonye aryamye ni twamubonye asimbuka. Yego ni twamubonye asohoka mu muryango w'inzu ni twamubonye asimbuka asohoka muri roji. Kuki twabonye umuntu aryabye tukimagine tukiyumvisha neza yuko avuye gusambana? Yego kuki tutatekerezaho niba wibuka neza tutatekereza ibindi? Yego niba wibuka neza narakubwiye ni barebe neza ku muntu watangaje irankuru ku nshuro ya mbere. Kuki tutareba naho zinkurikirana hari umuntu izina rye ntabwo ndizi ariko urajya kureba ukumva buri muntu wese aravuga ibintu by'undi akavuga iby'undi akavuga iby'uko n'uwo wajya kureba umwe ati jyewe wibuke Sabe wanyuma ikiganiro kubera uwo ndiwe kubera uko navutse uzi uko navutse wowe uzabikora gute baracitse amaguru kandi imagine hanyuma wowe nawe ugiye kubana n'ubumuga uzabikora gute waracitse amaguru wanyuma ikiganiro kubera ubumuga mbana nabwo jyewe ufite uburenganzira kwakira kuri social media yawe mfite n'uburenganzira bwo kutakwakira bitewe shobora kutakwakira bitewe n'icubana n'icukora cyangwa kwakira bitewe n'ibiganiro numva ashaka mbona budafitingana. Bivuze ko umuntu wafashe iriya video ashobora kuba ari umwe mu bantu yimye ikiganiro? Ntago mbizi yego ariko ndavuga ngiye byo nagiye mbona hirya no hino kubagiye batangaza ibindi ngiye ngo nabikubwiye ndakubwiye ngo yagwe yagomba kubitangaza bitewe na brief afitanye avuga buriya murwanyije yamugambane simbizi n'ibindi gutyo. Ndimbati yamuvuga neza bitewe n'ibyo ama beef baba afite. Aha hariho nundi nawe numvishije ubana n'umugabo w'uruhu ngo yibaramwe imyubu ikiganiro. Yego numva araho ngavuga cita amaguru bazakora gute ibintu nk'ibyo ngibyo so nago bikwiye nibyo nakubwiraga ndakubwira ngo mu buzima bwanjye yego nago tuje hano ku mbuga nkoranyambaga kuza gutwika no gushaka ibintu binogeye abantu cyangwa bishitura abantu ariko bitari mukuri nago dukwiriye gutakaza indangagaciro y'icyo dukora. So rero nibyo nakubwiye nabwiye ngo twitonde dutangaze ibyo duhagazeho tuvuga ngo nago tubizi tubitangaze uko nguko yego. Iriya video niba wayitegereje neza igaragaza Sabe aryamye hasi na bari abantu bari navuga bari bamushungereye harimo umudamu wari wambaye nikanzu itukura wamuzaniye amazi wazaniye amazi ibikombe bibiri. Yego uriya hari chano yagaragayeho arimo atanga ukuri avuga ko yabonye Sabe arimo aza agenda ageza arayitura hasi noneho ngo deka dusobanura abakunzi bacu neza. Yego bekomeza kuyobya n'abantu bitewe n'ibyo n'amarangamutima y'ibyo bashaka. Yego nago Sabe nago uriya mudamu wamubonye nago yegeza amubona
ava hejuru y'igipangu. Eh nabaravuga ko atamubonye ava hejuru y'igipangu yamubonye. Kandi noneho igipangu cyari kure yaho. Cyari hirya cyane. Yamubonye agenda mu muhanda ariko ngagenda nk'umuntu wagize gute? Wasinze. Usa nk'umuntu usinze. Umuntu usa nk'urwaye. Wasinze. Yavuze ati yasa nk'umuntu wasinze urebye yameze nk'umuntu wananyweye cyane. Yego. Ariko ngabona agenda ariko nambaraga afite. Anavuga ko ngo amwegere yumvise inzo agahumuro w'inzoga. Umuhumuro w'inzoga. Urabyumva? None ni gute mfata ibyo bintu nabisanje. None navuga ati ikindi kintu umuntu ushobora kubafasha video n'umuntu umugabo yarari hirya yanjye yari ngo yari inyuma ye nakubwiye kandi ko kurebye ntago afata mu maso ahuriye amadamu bafashe inyuma yari inyuma ye yari inyuma ye ariko amakuru twamenye nuko yari umugabo nakubwiye ngo umwanzi akubaririza kurusha umukunzi kandi pasta hari abantu ndimo gukeka bagera kuri batatu hari ahantu kuri kubyiriya video na gukwirakwira kuri ya video hari umuntu bita ni Clara hari uri ya mudamu ndavuga uri ya wa umusilamu munini hari na umusilamu kandi umusilamu sera afite umwanya wo kugira gufata iyo video nyine umva nico nshaka kukwereka hakaba nundi uri ya ningwinu rebe uri ya nyine uvuga bavuga ko ari we baruri bafasha sambana na sabe abo bantu ariko ni wongere hari jamu shaka kujya ngo kureho yego nago bamufasha sambana batangaje ko nago bamufasha sambana bamufasha rasimbuka igipangu ariko nago yikanze umuntu urebye bavuga ko yikanze umuntu agasimbuka yego ariko ntaga aribyo ntaga aribyo hanyuma abo bantu batatu ngubwiye uri uwo mumama w'umusilamu aravuga ngo jewe nyihagera uri ngwino urebye niba ari ngwino urebye yahamagaraga abantu kuri telefone abwa ngo muze reka twe kwita agakeka ko harimo uwafashe video nawe yahamagara uwafashe video ahubwo twite ku makuru yatangajwe nayo kuri nanjye nago mabye atarayo kuri noneho abafashe video si nawe yari afite ibyo yarariho hari ibyo yashakaga yego urumva ariko uwafashe amakuru yatangajwe mbere bamufashe aratoroka asimbuka igipangu aravunika uwo mugore afite umwana wa Sabe ngwino urebe afite umwana ngo abyaye na Sabe aricyo cyazanye umugabo gushaka kwa kagatanya n'ese umugabo urimo uri mu mategeko wa kagatanya akurikirana tumugore kandi ari urimo kurega ashaka gatanya umugabo ni urimo kurega ashaka gatanya none ngo araje arakurikiranye Sabe aciye mu idirishya bamwe bata aciye mu idirishya abandi batasimbutse igipangu fata ibyo bintu bibiri mu kazi ukamanegeka hanyuma neza pasta ubundi muri urwo rugo rw'uwo ngwinurebe niba ari ngwinurebe nirwo yahoze arimo n'umugabo cyangwa ngwinurebe yasize umugabo yaragi ajya kwikodeshereza bamwe aho bayure ntabwo simaze yego ndavuga ibivugwa ku mbuga nkoranyambaga yagiye kwa mukuru uwo mukobwa yagiye guhura na Sabe kwa mukuru we ni ibivugwa si ukuri reka ukubite ukurebe ubu tuje ntabwo tuje gusubira amateka y'ibyabaye tuje guhagarara kuri ya nkuru y'uriya mudamu wazanye amazi icyo yatangaje noneho uriya mugore amaze kuzana we atangaza avuga yuko Sabe yaturutse iriya ananiwe bati se ni Sabe ati koko ni Sabe yego ninde ni Sabe ariko icyo nabonye n'impamvu nihuse kuzana amazi yego twari mu kazi impamvu nihuse kuzana amazi nuko numvishije umuhumuro w'inzoga ntavuga ibyo byose hari ukundi akamuha amazi wenda agira icyo agira gute aramuramira abantu bakibaza kubera iki yazanye ibikombe bibiri ese ayo mazi aho niho bishyika siko yazanye agatereka hasi namuhe aho niho bishyika ngwe kandi aricyo yarahanze aho niho bishyika filimi ikizinga kuko filimi burya isoza bishyika bikabura urabyumva niho ni amatsikare aha filimi isoza ikiryoshye yego noneho ikigenderwa rero ashobora no kuba yarayanyweye ariko wafashe kariya ka video
yashakaga Sabi. Ibyo kumuha amazi, ibyo kugotomera, ibyo kugera gute ntago byamurebaga. Ntabwo tugiye kubikurikirana. Era video niyo yishakiraga. Yishakiraga Sabi kubita yaguye hasi. Ngwino urebe araje. Yego. Cyokora makuru icyo batangaje nemera. Sabi ashobora kuba yanyweye. Oya byashoboka anafite amafaranga rega. None cya kabiri yasangiye na ngwino urebe yibasanzwe ari inshuti. Yego. Kandi kindi hari abandi bantu bari bari kumwe nabo. Yego. Ari nabo batabaza ngo nibaze baterure de Sabi. Sabi. Ashobora kuba yanyweye kandi yari amaze iminsi arwaye. Turabizi twabikurikiranye turabizi amakuru yatugezeho. So rero hari impamvu aho ahubwo rikafashe tugaruka kuri aba bantu bihutira mbabazwa n'abantu bihutira gushaka gusenya izina ry'umuntu. Yego. Wenda tutaragera aho ngaho uriya mudamu munini w'umusilamu nyine uriya mama we avuga ko uriya ngwino urebe yahamagaraga abantu kuri telefone ababwaga ngo muze muze ntabwo yavugaga ngo muze mumfashe muze urumva noneho uwo mama nanone agakeka ko ariho hantu ngo bashobora kuba harazi umuntu wafashe video kuko ngo yamurebaga inyuma ye n'umuntu w'umugabo ariko tubyibuke yego uwo muntu uriya mudamu yaje uwo muntu aka video karimo gufatwa Ura mudamu yaje akavideo karimo gufatwa. Okay. Kuko yaraje yinjira mu bibona. Eh. Ariko ashobora kuzana. Bundi ikigaragara cyo harawe kuko aza muri kara ka video. Yaje afite na bira bikombe. Ariko ngo yaza yagarutse ubwa kabiri. Yaraje bwa yaraje bwa baribo arababona abibonye bona umuntu afite ikibazo agaruka yo kuzana iki? Rero tumubona yinjira muri kara ka video azanye igiko ibikombe n'akadomora. Yego. Ariko umudamu ugusobanura nuko yabanje kugira gute? Yabanje kuza arongera asubirayo. Aha. Hanyuma aho rero ngarutse ahandi. Abantu tugendana nabo kubera iki video yafashwe agarutse ku nshuro ya kabiri akaza yinjira muri video icyo si ikibazo ahubwo ikibazo kubera iki aricyo gihe yafatiwe kufatwa ku si ikibazo wayifashe nabwiye ngo wayifashe afite uburenganzira bwo kuyifata uko atayifashe agenda yego ni wibaza kuki yayifashe uriya mudamu bwa kabiri agarutse ushobora kwibaza ngo kuki atayifashe saba gihagaze akayifata amaze kwikubita hasi cyo akibaza umuntu n'uburenganzira bwo icyo yashakaga cyamunogera icyo yagize gute icyo yakoze yego ahubwo twibaze ngwino urebe yahamagaraga ndi ngwino urebe yahamagaraga ndi abo yahamagaraga bamufashije iki yego kandi bivugwa ko sababu bamuteruye bamukuraho ngo bamujyana ngo mugipe amakuru avugwa yego avugwa yuko Sabe ari inshuti ya ngwino urebe siko bimeze niko bimeze noneho ubwo ari inshuti ye andi makuru ko andi makuru tse ko nari buyahamye nk'ayukuri ni ibivugwa yego avuga yuko uriya ngwino urebe abana afite harimo n'uwa Sabe aricyo cyatumye atandukana n'umugabo we yego avuga ko Sabe umugabo akavuga ngo ko Sabe ashobora kuba ari we amusenyera urugo nemera ko rero ngwino urebe ashobora gukora kiriya kintu yego kugira ngo ateze umwiryane mu rugo rwa Sabe Sabe atandukane n'umugore we yego ngwino urebe amwigarurire pastor kuki yego nuva yuko iriya video gufatwa ngwino urashaka kuba atabifite mu ruhare oya biragaragara ko ifite mu ruhare unakurikije uriya nyirubwite urebe nuko yicaye nuko yarahanze amaso yarebaga arifotozaga ayicaye nk'umuntu wifotoza kuki ngwino urebe atashobora kuba yihishe inyuma y'iriya video yego kugira ngo asenyere Sabe yigaruriza urugo rwe icyo kintu nicyo nakubwiraga ejo nk'ubwana umuntu watangaje iriya video aha niyo ntego
hanyuma ngaruka aho ngaho mvuye kwa Mwinurebe ngaruka ku banyamakuru bagenzi basabye yego okay saba shobora kufita makosa yego kuri imibanire itari myiza kuri bagenzi bi yego yaba nawe si byiza kwihutira gushyikira umuntu utangaza amakuru y'urugo rwe yego guta hanze kuko niyo mpamvu abantu benshi nagiye kumva numva bakomeza gutera comment cyane bavuga ngo bavuga yuko ngo impamvu ngo sabe ngo ibimubayeho ni byaka bimubaho kubera yuko numwe mu bantu bajyaga bajyaga bakira abantu baza kumena amabanga y'ingo zabo yego bivuze ngo bimubayeho ni bakekaga ko byamubaho yego ese nawe byamubaho aho nawe bishika akabaho kwicara umuntu akiga akanitora yego ni magara bahanga manuka sabe ejo nige bazamanuka yego ni magara hanga manuka ndimbate ejo nige nige bazamanuka icyo dukwiriye ni iki dukwiye kugira imibanire myiza no kubakana yego ko kwandagazanya hagari byiza bamwe baravuga bati sabe byo wacishije birarangiye warabyemukiye ngaho wakoze ikiganiro n'umwana bakikukujeho bagwamagaje muri ribu ngaho ushwaye na yago yago yakuvumye urimo guhura n'umuntu izo zose ni ingaruka z'uko atakoze ibyo yasabwaga aha ngo ni ingaruka z'uko atakoze ibyo yasabwaga ibyo nawe bifite amakuru aha none abandi bakavuga bakoje bakazana ibindi yorore y'umuntu yujuje abantu miliyoni abasabu miliyoni ibintu bya ese niwe wa mbere wujuje miliyoni so reka rero turebe icyo dukwiriye gukora mu itangazamakuru yego dukwiriye kureba ibifitiye sosiyete nyarwanda umumaro reka turebe ndimo ndashaka kuvuga ku muntu watangaje iriya nuza iriya video washyize iriya video hanze ninde muntu wa mbere wabanje gukora iriya video ashobora kuvuga utariwe ushobora kuvuga utari ariko umuntu ariko jewe nabanje kuyikurikirana kuyikurikirana ku muntu ku kinyamakuru kimwe cy'ubita Karara aha uwo na Karara rero birakekwa ko ukurikije n'amagambo nawe ubwe avuga kuri iriya nkuru ya kuki Karara atakorana Mwinurebe aha nubundi nibyo nakubwiye niba yibuka neza nakubwiye abantu batatu Mwinurebe Karara na nuri ya mumama w'umusilamu wenda wese namugarukaho cyane da ariko abo bantu bangahe Mwinurebe yahamagaraga ndi umuntu wafashe iriya video yagaragaye ite kwa Clara urumva aho hantu niho ugera akaza amahano sabe ego inama nagira sabe ego naze kwihutira cyane abanza rebe ikibazo kiri ruhande we nabanze yikurikirane ikibazo ariko kiri mu ruhande ko ameze neza so iyo byo turava gusa icyangombwa nuko dukwire gukura abantu mu rujijo yego nago sabe yafashwe ava gusambana oya ntabwo yafashwe ava gusambana ntago yaguye yavunitse kubera kuva gusambana yego ibana bikoze mbere ariko si byo yaguye ahunga yari mu handa agenda yego abantu bave mu rujijo hanyuma mu byukuri umuntu na nicyo kintu nagarutse hejo nakivuze icyo kintu mvuga ni akenshi iyo umuntu akoze ibintu nka biriya uri umuntu w'umugabo byanga byakunda umudamu wawe iyo abibonye hari ihungabana agira hari uburyo agufatanya bitandukanye n'uko yagufataga yakubonaga uri umuntu nyine muzima witonda yarazi neza kutajya muri iyo mico hakagaragara video nk'iriya none herekejwe n'amagambo nk'ariya umunsi ifite impungenge ku rugo rwa Sabe ifite impungenge ku rugo rwa Sabe kuko video n'ibisohotse kuri iherekejwe n'amagambo nk'ariye ndibwira ko nawe mu rugo iwe sinzi simpamya ko bimeze neza bigenda nkuko byari bisanzwe ntabwo umugore akwiriye kuba umugore w'ikigoryi umugore wa Sabe akwiriye kugira ubwenge bwo kubaka urugo rwe
akwiye kugira ubwenge bwo kubaka urugo ajye mu rugo rwabe bize mu rugo rwe yubaka urugo rwe yirinde itangazamakuru yirinde abantu yirinde ibihuha yirinde amagambo igihe cyose umugabo iba n'amahoro atagutesheje umwanya atagutesheje umutwe atakuje moro urarwana n'iki kindi cyushaka n'iki dukuvuga mungenge n'izi cyubundi ya sabeo yaguye mu cyo twakwita bavuga agaco agaco nakabagore sakabagore gusa sinzi ariko oya nakabagore nakabagore kuko haba aho video yasohotse bwa mbere yasohotse kuri channel y'umudamu wenda simbihamya neza ko ariho hambere yasohotse ariko niwe muntu uri kuvugwa muri rankuru ko ashobora kuba ariwe muntu byinshi inyuma kandi nanjye niwe muntu nabonye ira video bwa mbere hakaba n'uriya ngo ni ngwino urebe niba ari ngwino urebe abo bantu bombi nibo bantu barimo basenya izina rya Sabe nuko nguko nuko hanyuma pastor karame wenda tugana ku musozo w'iki kiganiro ndagira ngo ugire ikintu amagambo angahe uvuga ku bantu babantu batatu nakubwiye reka tuvuge babiri wo ngwino urebe nuri akrara wenda wa gatatu abe Sabe n'umuryango we karana muvuga iki ko ari muri business yako yacuruzaga ari muri business ariko ni business ari ubundi business biba byiza gukora business uzi neza ko ifite umumaro kuri wowe n'abantu muri rusange muri societe n'ese biri iriya business yes ni business nibyo ariko se video nkiriya kuki udatekereza ko muri bamwe mu bari muri iyo societe ndavuga ngo murungi Sabe we umugabo wa karara mutaje cyangwa haje undi muntu yanirwa kumwakira ubuse bwo n'ikibiganiro n'umukorwa yanirwa kumwakira se yamwakira nibyo yamwakira ariko iyi ni business akenshi pastor ngenda mutsenje ngavuga nshaka gushyira ubuzima bwanjye hanze icyo navuga kubitangaza amakuru yego ni bareke twe gukora ibintu bisa nkaho bitari bibinyamwuka dukora ibintu by'ibinyamwuka yego ibintu birimo kuri birimo kuri yego nibinyamwuga tureke guhimba himba reka nkubwire kenshi iyo ubaye uhimba himba igihe kirashye kugacika amazi ikinyamakuru cyawe nikibi kigikundwa kuba azi ngo urabeshye urabyumva ndabyumva kuri ibintu biri ukuri by'ibinyamwuga twe gushaka kwiturana kuri social media ibyo twapfuye tubikemura inyuma y'amarido yego ibyo dufite ibyo tutumvikana tubikemure hehe hirya kamera ariko ukuje kuri kamera ukavuga umuntu ukavuga ibindi witakariza agaciro witakariza icyizere nicyo numva navuga yego rero nimureke dukore ibintu cyane dore ko bana byize bakore ibintu by'ibinyamwuga bizabafasha yego pastor ndeka tugane ku musozo w'ikiganiro ariko ikintu twakwisabira abantu batangaza inkuru nk'izo koko nibakore ibintu kinyamwuga koko nk'uko babyize bajye bakora ibintu birimo kuri kuko nibyo abantu dukeneye muri societe hanyuma nitugaruka ku muryango wa Sabe mu by'ukuri umuryango wa Sabe nyine ni ibyo ngibyo nibabimenye nabo barabizi ariko ushobora no gusanga atari nabyo wa mugani ushobora no gusanga ari byinshi bivugwa umudamu abimenyereye ikibazo umuryango wa Sabe bamenye ko umugabo Sabe ni umunyamakuru aba mu itangazamakuru aravuga uko avuga abandi niko nabo bamuvuga cyane bafokasinga ku rugo rwabo kuruta gufokasinga ku byo abantu bavuga yego ndumva nta kindi kirimo cyambere niba uburyo babanye bari bakundanye babanye niba abona butarahindutse hari ikindi amagambo y'abantu baravuga kandi bajya baca umugani niba ngo wanze kuvugwa niba yaraheze mu nda ya nyina uri ku isi aravugwa ibyo rero ntabwo byaguca intege ugomba gukomeza gukora pastor reka dusoreze ikiganiro cyacu ahangaha murakoze cyane yes wakoze cyane mu by'ukuri kongera ko garuka muri studio za Dia Wacu TV inshuti bakunzi ba Dia Wacu TV twongeye kubashimira mu by'ukuri mwe mubashije kugeza iki kiganiro ahangaha Imana ikomeze ibahe umugisha mu by'ukuri rero
muri iki kiganiro ni baraho twitwaye nabi mwoka byaramwe mutubabarire mutubabarire pe hanyuma je kuri microphone nari Tom imbere ya kamera twari kumwe na Pastor Freddy Imani ba umugisha Imani ba umugisha tunabibutsa mu byo kuri gukomeza gukora subscribe kugira ngo mukomeze kwakira ibiganiro bitandukanye hano kuri Dia Watch TV Imani bane namwe.